Niwanga gushyigikira umuntu, hari ingorane uzahura nazo. What type of plane is this? Uzanyura kuri videwo yanjye wange kuyiha subscribe, ejo duhurire mu muhanda ntakubonye. Si ibyo tubabwira. Ejo shyireho indi wange kuyiha like, niduhura nkukonyore. Hano hari iki bwa kabiri, ufate nashyizeho indi videwo ntakwihanangirije, ubwira ati nzongera gukora videwo, ukayinyuraho ukayitanga, noneho nzaza ngufate nkuzirikishe ikamba. Nimba ubizi ko utuye mu gihugu cy'u Rwanda, nkaba nkora videwo ukayicaho nta like, nta subscribe, cyangwa ukajya ukirebeshwaho amasegonda ugahita uyivaho, urabeshyera ubusa. Aho nzagufatiraho tuzahura, kandi nzakuvunagura amaguru. Uzajya ugera mu rugo handi aho ubashije gutambuka, uze unyirebere ngo ya videwo nayihaye like. Urumva nta mutima mubi, akaba ari nta kindi kintu ushaka ko tuzaba, likinga videwo yanjye, yiha share, sharinge mu bandi bantu, wandike comment ati video yawe nayihaye subscribe, cyangwa se wowe ubwawe warayimpaye. Ntabwo bishoboka kongera gukoraho bwa kabiri, bakoraho rimwe ubundi icyo uhora uma like. Ndetse nuba n'ibyo nakoze hari akandi kantu nkeneye kongeramo cyangwa se gukuramo, ubyandikire muri comment, tubane neza. Nimba weho ubonye iyi videwo udashaka kutanga inkoni z'ubusa, ibyo bintu nkubwiye utaha uzabikore. Oh my God, bro. Oh, hell no, man. What the fuck, man? Get your ass on, boy. Bye. You get your goddamn ugly ass.